Mureke, mureke. Awe ubundi uyu mugabo ni Oya, mureke, mureke. Uyu mugabo Mureke. Mudunde basi, oya basi. Mureke, Byemere. turavugana nabi, mureke. Byemere tunigende, narakugura inzoga Mureke, ngiye. mureke, mureke. Yaba nanyweye rimwe sha. Ariko Fara, njye wapi kabisa. Nawe gumana. Kandi Fara, reka nkubwire. Genda uzabyumva. Usibye n'ibyo ngibyo, ariko Fara, reka ngende nako iki kigabo. Mureke, ariko tugende nawe. Kandi Fara, reka nkubwize ukuri, bizakugaruka. Yanabacumbira indagara. Bizakugaruka sha. Ese baby, kutanywa kuva hasi nakubwira kandi ushaka kuryama nta kandi baduhaye. Kandi turakanywera mu rugo, nta kibazo. Ushaka tukanywera mu rugo, okay, nta kibazo. Nushaka dutaha, ushaka ngura kandi nta kibazo. Ushaka dutaha. None se umeze ute? Meze neza. Meze neza. Sha, ndakubona umeze neza, ariko nanjye meze neza. Ejo bundi igihe twahuraga ndi kwirukanka, si ubyuye mbwa ati umva mbabaranye, ndi kwihuta. Nahuye Urya munsi abantu bambwiye ngo ugiye ngo Umva. ibintu byihutirwa. Nahuye n'iki? N'umukire mu buzima, muri ubu buzima. Uriya muntu nongeye guhura nawe, niba yari yagurishije isambu, niba ari diyama, niba yari yayibye, ntabwo mbizi, ariko namukuyeho amafaranga, baby wanjye. Mva, ahubwo ufite gahunda nkwereka ahantu tujya nkutemo? Urumva ufite gahunda? Nizere ariko ko ayo mafaranga muko ugiye kubaka akantu kageretse hano mu mujyi wa Kigali, utazajya ujya uba mu buntu bumeze nk'ubu ngubu mbona wicayeho, ubuntu bw'ubushamburete. Nizere ko ugiye kuba mu kantu kageretse. Ntabwo njya amafaranga yanjye, ngewe ntabwo ngiye nshobora kuyafata ngo ngiye kubaka. Mfite uzanyubakira nkajyamo, iyo nzu yuzuye, urabizi neza. Mfite amafaranga, umugabo namukuyeho amafaranga. Gusa ko abakobwa b'i Kigali musigaye bafite business, ese umunsi byakugizeho ingaruka? Ingaruka ariko zihe? Nese Ingaruka amafaranga zihe? yayaguhaye, ubwo wayamwibye nka bimwe by'ubushize bari kubahiga, mbabwira nti umunsi babafashe Ubundi bazabafunga. buri mu Kandi biki? reka mbabwire. Ubundi buri mu biki? Bite byawe ariko ubundi? Njyewe nkoresha amaboko yanjye. Yego sha, ni ukuri kuraje, ni ukuri amahirwe masape, ndabikwifurije. Nese bwira, ayo mafaranga yayaguhaye cyangwa wayamwibye? Bimwe byanyu hariya ngo ni ugucomora, ni ukugira gute? Ntawe yashyize ku meza ndafata, kuko twari turi kumwe, twari twinjoyinze, twishimye. Ariko yafashe atayaguhaye. None se ntitwari turi kumwe? Kuba mwe muri kumwe ariko no kuyaguha ni ikindi. Ntabwo Ubwo bivuga ngo wayibye, niko twabibara. Rega n'Imana yaravuze ngo nubura ubwenge izagute. Niba cyari cyabuze ubwenge, nanjye ngakoresha ubwenge bwanjye, ibyo ntabwo bindeba, ni akazi kiwe mana. Ubu ngubu umuntu aba agomba kumenya ubwenge muri iyi Kigali, ishumi yanjye, kuko iyo utamenya ubwenge, mana, isi irakwigisha, Kigali irakwigisha. Kandi ntabwo mfite gahunda yo gusubira mu cyaro, uzatere reka, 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 reka. Noneho ubu twebwe tutabajyamo ngo tubakure Ibyo ni ibyanyu, ibyo nta ni bwenge ibyanyu. dufite nyine. Ntabwo umuntu wese agenda nka runaka, ibyo ni ibyanyu. Njyewe mfite uburyo bwanjye ngenda nawe. Nyine ngewe nshaka kumbwira, ubu twe nta bwenge tugira. Ubwo agiye kukwishyuza. Chéri, chéri, bite? Chéri, bike Adeli. Ubaye iki se ko numva uri kuvuga nabi? Adeli, iyo ngeso yawe ntabwo ari sawa. Ubaye iki se, baby? Oya, urabizi neza ko twahuye kuri inshuti yanjye bisanzwe, sibyo? Ndakwizera mugira inshuti. None se habaye iki? Oya, guhemuka ugeze aha ngaha ubitewe n'iki? Nyine habaye iki utari kunsobanurira? Twishimye nijoro, twari turi kumwe. Niba nta kintu cyabaye, amafaranga yanjye ari hehe? Amafaranga se ntabwo wari uyafite? Ntabwo nagusigiye. Adeline. Chéri, ubaye iki ko numva uri gusakuza nyine cyane? Wikina nanjye, ndashaka amafaranga yanjye. Ayahe mafaranga? Nakwizeye, uramukira nawe n'umuntu twari turi kumwe. Ayahe nyine mafaranga uri Nawe kuvuga? urabizi neza ayahe kandi uyafite. Sure? Ndaguhiga paka, ntabwo amafaranga yanjye uri buyarye. Urabizi neza ko amafaranga yawe nayatwaye? Ndabizi neza ko uri buyafite, bébé. Umva, wikora, wikora, sibyo? Okay, ubwo niba ubizi neza, ubwo ngubwo urabizi, ariko nta mafaranga yawe natwaye. Ariko unabishatse twabura tukaganira, si ubizi si uri umuntu wanjye? Guhura tuganira bitarimo amafaranga yanjye, nta kindi kiganiro nyine. Ariko ntuwirakara, wirakara baby, wirakara, twahura tukaganira, ibintu tukabikemura neza. Ariko remera ko uyafite. Wowe uze tuganire. Sibyo, uze tuganire. Ase baby, ubaye iki aka kanya? Okay, nta kibazo, ndaguhiga wenda utuyama n'ubuyobozi burabizamo kandi ndabizi neza ko n'ibihamya bihari. Uri sure neza se? Yeah, I'm sure. Okay, nta kibazo. Yes. Nta kibazo baby. Bagiye kuguhiga. Inde se? Baguhishirisha. Nabonye no mu Rwanda hasigaye haraje za mbwa zihiga, ubu nazo ziraje, nazo ziguhiga. Inde se? Uriya mugabo se ahubwo se afite ikimenyetso? Narakubwiye ngo kura amaboko mu mufuka ukore. Umva nkurabure. Ngenda atashye rero bagufunge nari kumwe nawe. Ugende umubwire ngo ntabwo abo bantu uziranye, abo bantu muziranye, njye ntabwo nziranye nabo. Ubwo wasanga ari abantu uri kumbwira ngo ntabwo babakiye, ari twa tundi nirirwa mpura nawe. Ntabwo njya menya n'ibya sobe. Umva niba yanakuntumyeho ugende umubwire ngo uriya mukobwa namubuze kuko mani yewe ntago mwanya ngufite, genda muri gahunda zawe n'ubundi ntago turi rev imwe, umva genda kabanze kankubwire sibyo? Genda vira mu rugo, bari kuguhiga ejo baraje bagufunga. Ngaho genda nyine winyirukana, wampamagaye ngo nze tuganire, none uko agiye kugufunga ntugiye kutugora tukugemurira. Nta muntu uzavuga kuko ntawe wigeze ubona mukora baga wifashe sibyo? Ubwo ni uburara bwawe. Uzitabwaho nyine n'abantu. Okay, nta kibazo. Sawa. Ubwo nyine nakubereye inshuti. Sawa, sawa, sawa nshuti yanjye. Uzabyicuza ibintu buri. Sawa bebe. Bye. Ahubwo nabagufunga. Umva bye. Bye bebe wanjye. Bye. Kuri muhungu yarasaze. Unamwibye amafaranga najya abura ubwenge. Kanigendere kuyarya ahubwo mwihorere. Ubuzima ko ari danje nk'uko abyaramo ntazaza ntazaza. Nitaba se sha? Muraho. Muraho neza. Makuru. Neza. Ko mwicaye hano? Nayo ndi mu rugo hano nuko mfata akayaga. Amakuru? Ni meza. Meze neza? Meze neza. Ni amahoro. Ni amahoro. Yego. Mukunda ubaganiriza? Nta kibazo. Tuganire. Nta kibazo. Amakuru yanyu? Ni meza. Namwe mwari muraho? Turi aho. Mbizi se ufite ibibazo byakurenze? Aha ni utubazo tuba dusanzwe. Ariko ntibibura nyine mu bantu. Ihangane. Nta kundi, murakomeye namwe? Natwe turakomeye, turashima Imana. Mutuye n'aha hafi se? Dutuye hano hepfo. Ndabona atari ubwa mbere mubonye. Nanjye njya nkubona. Yego yego. Bakwita nde? Banyita Donise. Donise? Ni byiza. Wowe bakwita ngo iki? Nitwa Rwamahe. Ni byiza. Ni amahoro se Denise? Ni amahoro. Natwe turi aho. Nari mbaciyeho rero mbona mufite ibibazo, ndavuga ngo reka mbaganirize. Ni utubazo tuba duhari nyine tw'umuryango. Ariko ntabwo ari cyane da. Yewe ihangane, ingo z'ubu se niko zimeze. Wowe wagira uteze? Nta kundi nyine. Ariko bizarangira. Bizarangira buriya. Imana ibifite uko izabigenza. Ntawamenya. Nta kibaho itakizi. Yego. Cyane. Ihangane. Mwari muturutse hese? Twarimo tuvuye gusura umushuti wanjye uri hano hepfo. Muri karitsiye hano? Mbaciyeho nkumva ndi guhatwa kubavugisha. Ubu ni byiza, ugeze neza da. Naho umuntu aba atekereza nyine, ari byinshi umuntu atekereza. Nanjye hari utubazo ndimo tw'umuryango nyine. Tw'umudamu. Ntabwo muri kumwe? Ntabwo turi kumwe ubu ngubu, yaragiye. Sinzi naho yagiye, muri make yarifashe aragenda. Nta kibazo twa dufitanye nzi cyari kumujyana. Ndamuhamagara ntanyitaba, abasaza be ntibakinyitaba, mbese byaranyobeye. Nkibaza no kuba najya iwabo, ntibase najya kureba abantu tutavuganye, ntavuganye nabo, byo bigenda bite? Urumva ntiwakwitura ku bantu bataguhaye uburenganzira. Nyine urumva ni utwo tubazo nk'utwo nyine umuntu aba yibereyemo. Wihangane. Bizashira. Ihangane bizashira. Ndumva ari ikibazo gikomeye. Ni ikibazo. Kumenyere kubana n'umuntu mu rugo akamara amezi 3 anadahari, aba ari ikibazo gikomeye cyane. Kubyakira biragora. Yego. Kubyakira biragora. Ariko bizaza buriya. Bizashira. Mwebwe se ni amahoro? Natwe ni amahoro. Turashima Imana ni amahoro. Wese ufite sheri? Ufite umugabo? Ndumva bimeze nkawe. Tumeze kimwe. Reka ngaho. Wasanga ari bya nibwo Imana iraduhuje se? Wasanga igiye kuduhuza. Nibyo? Shana uko nyine nuko biteye, ariko izashira kandi nawe ihangane nyine. Ese wagira ute? Ntacyo warenzaho. Buriya wabona Imana yashatse kuduhuza, ariyo mpamvu uciye hano. Yego. Nkumva umutima uramata kugusuhuza. Ugize neza pe. Numva twari tunaturanye tutaziranye. Cyane. Njyewe nihutaga. Nari nguciyeho. Ugize neza rwose. Numva ashaka kuganira nawe. Uba ni byiza urakoze pe. Nibura turamenyanye. Yego. Wampa nomero yawe se? Nomero? Nta kibazo. Izina waryibuka se? Sevingo Rwamahe. Murakoze cyane. Uze kumbepa mboni yawe. Yego yego. Ariko umugore we yagutaye ntago ajya anyurwa. Kubera iki se? Uri umugabo mwiza. Ambasha. Wese ko atabibonye. Reba ibituza ufite. Byihoresha abagore se shaho namwe sinzi ibyanyu ntimushima wa mugani. Oya uri umugabo mwiza cyane sinzi. Natwe nuko da. Usi wawe yakuburanye ikira. Nyine ni bya bibazo duhuje nyine. Ntacyo tuzavugana. Tubipange tuzaganira, ariko niba nta kibazo. Nta kibazo. Umuntu se yakubona agukeneye ko mwaganira mwajya ahantu? Igihe cyose wambona. Nta kibazo. Urakoze cyane rwose. Mbaye ngiye rero. Yego nta kibazo. Ubwo tuzasubira. Urakoze cyane. Yego ibihe byiza. Ntacyo ko kirimo ra. Nzaguhamagara ngo usohokane rimwe sha bwa kabiri bizikora. Kamara genda. Ahubwo we wagiye utanishyura. Nishyuye mwabuze. Makuru amahoro. Umeze neza? Tumeze neza. Kumeze nk'umuntu uvuye n'ibice mu makuru se sha. Agakara simuze kutangiye kurengera. Ndebo urimo wandekera. Umuco wo mu nzira. Niko sha. Kuki munywera mu nzira si wanyu mwagiye munywera iwanyu? Uretse no kunywera mu nzira twebwe bino bintu biremewe. Ibiki se n'ibiki mwadukanisha? Ibi ni cocktail muze. Abantu ntabwo wabimenya urashaje. Ntabwo ibi ngibi wowe wapfa kubimenya kuko ibi ngibi turashaje, ariko mujye munywera mu rugo sha. Uyu ni umusaza urabona ibi ari byo. Muze. Mbona muzehe. None se ubundi ushinzwe iki kugira ngo ugende ubaza abantu Ntabwo mu bose muco umenya nyarwanda tugenda n'uburenganzira? turira mu nzira. Me? Niko shaka nkubuza n'ibyo ukora. Ariko uzi ko wa musaza ari seriye mwana. Ako rero ndagaswingingi Umva ngiyi sha, ubundi ntimukanywere mu biri nzira, bikemura. sibyo? Mujye Muzehe mwicara uzi ko ahantu jyewe munywereyo, ibyo byose nawe murye wabibonye murya mwana. mugende, sibyo? None se ubundi bwo Se muzehe ko njyewe uri kutwiyenzaho ubundi Ntabwo ufite neza, mujye munywera mu rugo sha. Ntabwo abantu b'abagabo banywera mu rero nzira. mbanze nkubwire muzehe. Ibi ntabwo ari ibintu by'u Wowe uburenganzira ariko sinzi ko ndeba uba ushaka Wowe ntukarwanye n'abasaza hano. Yeye ntundi bashaka kurwanya nkamenera inzoga nkandi. Yewe amenera inzoga nkandi kandi nawe nakudiha. Imyaka ufite Buriya nawe nakudiha. Murarira mu nzira. Dore ngo utumenere inzoga wayinguriye. Nyine wayinguriye. Nyine wayinguriye. Ntukarwane n'abasaza sha. Ntukarwane n'abasaza. Ndekura. Wayinguriye njyewe. Ndagukubita sha. Kumenera inzoga niko. Yewe umenera inzoga. Mureke sha, murekure. Murekure. Yewe reka mbanze nkubaze. Murekure. Yewe yayinguriye. Murekure sha, Nyine murekure. yayinguriye kugira ngo amenere inzoga. Yewe nyine wayinguriye. Murekure. Kandi genda. Murekure. Murekure sha, mwereke. Sibyo jye wayinguriye. Igusha bureka. Shyira mukubite sha. Nukuri kw'Imana. Mwihorere sha, Yewe mureke. nukuri kw'Imana. Sibyo mbabarira nukuri kw'Imana. Njye nk'uyu musaza sinzi ikintu aba ambaza. Ndagukubita sha. Ntumenere inzoga. Ndagukubita sha. Njyewe umenere inzoga. Njyewe none se urumva Murira ushaka mu nzira inzoga kweli. ariko Murira mu nzira kweli sha. Njyewe nukuri kw'Imana. Njyewe oya. Ubundi urimo uranyanduranya. Urimo uranyanduranya. No musaza urabona n'ubundi nawe ameze nk'uwanywa. Mujye muri iwanyu. Nanyoye iki sha? Ngira ngo Nanyoye iki dukore. wambaye? Abasaza banyweye Nyine Wanguriye iki wambaye? za kanyanga za kera. Urangira ngo Muze sha. dukore iki? Cyangwa Muze mbere. ufite inkoni. Muze mbere. Banyweye za kanyanga None za se urangira kera. ngo Muze mbere. We twigendere, we twigendere. Mujye mwambwa. Uno musaza muzehe Ngenda mudeye. mwihorere uno mwana uno Yewe musaza. nukuri Aya ni amaraso ya gisore nawe. Murarira mu nzira nasore mwambwa. Aya ni amaraso ya gisore. Musha mutahe mutahe iwanyu. Mutahe iwanyu. We ngwino wowe Mutahe iwanyu mwambwa. Sinzi. Ariko sha, murekure sha. Murekure sha, murekure. Murekure sha. Murekure. Murekure sha. Wambwa hagarara ahubwo nkwereke sha. Wambwa cyangwa imbaraga. Ntabwo ukubita inkoni sha nkakubwira wowe. Wambwa. Imbwa z'abasore zirira mu nzira imineke n'ibintazi byose. To. To. Imyanda yose bataboka buri. Pu. Murakavuna umuheto mura. Pu.